Bibiliya kuko ari inezeza. Bibiliya imbwira iby'ubugingo. Tugeze mu mwanya mwiza wo kwiga Bibiliya muri gahunda yo gusoma igice kimwe ku munsi. Muri iki cyumweru tuzasoma urwa mbere rw'Abatesalonike igice cya 4, icya 5 n'urwa kabiri rw'Abatesalonike igice cya mbere, icya 2, icya 3 n'urwa mbere rwa Timoteyo igice cya 1 n'icya 2. Imana izatuyoboze mwuka muziranenge. Urwa mbere rw'Abatesalonike igice cya 4, kwitegeka no kwiringira umuzuko. Intumwa Pawulo yabwiye Abatesalonike guharanira kwitegeka. Kwitegeka no kwirinda biri mu mbuto zikomoka kuri Mwuka Wera. Amategeko twahawe n'Umwami wacu Yesu ni ukwezwa no kwirinda. Duharanira gutegeka imibiri yacu, ye gutegekwa na kamere, ahubwo iyoborwa na Mwuka Wera w'Imana. Abatazi Imana nibo bigaruriwe na kamere maze bahinduka imbata zo gucumura. Uwirengagije kwitegeka aba acumuye ku Mana. Imana ntiyaduhamagariye kwanduzwa, ahubwo yaduhamagariye kwezwa, kandi utejejwe ntazabona ubwami bw'Imana. Guharanira kwezwa tubikora kuko dufite ibyiringiro by'umuzuko. Mu gihe cy'Abatesalonike habagaho imyizerere y'ibinyoma ivuga ko abapfuye batazuka. Maze intumwa Pawulo irababwira iti, umwami azaza ku bicu byo mu ijuru n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana, maze abapfuye bazuke, natwe abazaba bariho tutumbagire mu bicu byo mu ijuru. Iri jambo rijye rihora rikumara umubabaro w'abawe basinziriye. Urwa mbere rw'Abatesalonike igice cya 5, tube maso. Kuba maso ni itegeko twahawe n'Umwami, kuko uriya munsi wo kugaruka kwa Yesu uzatungurana. Bamwe bazaba bavuga bati, nta kibazo, ni amahoro, maze nibajya kubona babone Kristo ageze ku bicu byo mu ijuru. Ntazaba hakiriho kwihana cyangwa guhinduka, ahubwo benshi bazatagira inyanja ngo ibamire. Ariko twebweho ntituzatungurwa, kuko Umwami yaduhaye umucyo wuzuye wo mu ijambo ryayo. Twitandukanye n'iby'isi, ahubwo twambara agakiza nk'ingofero, maze kwizera n'urukundo bijye bidukingira imyambi y'umwanzi. Intumwa yatwibukije ko dukwiriye kubaha buri wese ukora umurimo wo kubwiriza ubutumwa. Tumufashe, tumutere umwete, kandi tumusengere ubudasiba. Abica gahunda tubacyahe, abacogoye tubasubizemo imbaraga. Twirinde kwishyura umuntu inabi yatugiriye, ahubwo Imana y'amahoro itwaze rwose. Urwa kabiri rw'Abatesalonike igice cya 1, itorero rishikamye. Abatesalonike bari mu gihe cy'amakuba menshi. Abakristo baratotezwaga cyane, nyamara bakarushaho gushikama cyane kuri Kristo bizera. Pawulo na Silwano na Timoteyo nibo babandikiye babakomeza. Silwano niwe Silasi wa undi wakoranye na Pawulo umurimo ubwo bafungirwaga i Filipi, bakaririmba maze inzugi za gereza zigafunguka. Yari yarabanye na Pawulo i Tesalonike, kandi abizera baho bari bamuzi neza. Aba babwirizabutumwa bashishikarije itorero ry'Abatesalonike kuguma mu kwizera. Abatera imivurungano mu itorero rya Kristo, Imana izabacira urubanza rwo kurimbuka by'iteka. Izina rya Kristo ni ryo rikwiriye kudutera ibyiringiro byo gushikama mu bihe tugeragezwa. Reka akomeze ahimbarizwe muri twe iminsi yose. Urwa kabiri rw'Abatesalonike igice cya 2, wawe umunyabugome. Muri iki gice tubonamo amayeri ya Satani akoresha kugira ngo abantu bave mu kwizera. Rimwe na rimwe akoresha akarengane, maze ubundi agakoresha ubuyobe. Hari igihuha cyari cyaragiye gihwihwiswa mu itorero ry'Abatesalonike kivuga ko wa munsi w'Umwami wamaze kugera, kandi ko mu karengane bari barimo Imana ishobora kuba hari ababo yatabaye ikabajyana mu ibanga. Pawulo yababwiye ko urya munsi w'Umwami utari wagera.
nubwo bari mu karengane gakomeye ariko hari ibindi bimenyetso bigaragaza urya munsi w'umwami igihe wari gusorera. Ni umunyabugome ukwiriye guhishurwa. Umunyabugome ukwiriye guhishurwa si umuntu, ahubwo ni ubutegetsi bw'idini busiribanga amahame ya Bibiliya ku mugaragaro, nk'uko byabagaho mu gihe cya Yeremiya. Abagorozi benshi bahishuye ko umunyabugome uvugwa ari uzigisha amahame apfuye, nko gusabira abapfuye, gusenga abatagatifu, kuramya umwamikazi w'ijuru nk'uko byabagaho mu gihe cya Yeremiya, ndetse no kutumvira amategeko y'Imana yose. Pawulo rero ahumuriza abasoma uru rwandiko ko Imana izakomeza kubana n'abantu bayo bashikamye mu kuri kandi ihumuriza imitima yabo. Urwa kabiri rw'Abatesalonike igice cya 3, kugendera muri gahunda y'itorero. Pawulo na Timoteyo na Silasi barasaba Abatesalonike kubasengera iminsi yose. Twese abavugabutumwa, amasengesho y'abera niyo adukomeza kandi ni nayo adutera umwete muri uyu murimo. Babashishikarije nanone kugendera muri gahunda y'itorero nk'uko bikwiriye, guha inama no gucyaha buri wese unyuranya na gahunda y'itorero. Hari agatsiko k'imburamukoro k'abantu bahoraga babereye umutwaro abandi bizera. Baravugaga bati, niba umunsi w'umwami uri hafi, gukora no kwiteza imbere si ngombwa, maze bakagora itorero basabiriza ibibatunga buri munsi. Pawulo aravuga ati, udakora ntakarye. Natwe ubwacu muzi ko twakoraga cyane tukibeshaho. Yari yarabwiye na Timoteyo ati, umuntu niba adaharanira gukora ngo atungeho umuryango we aba ari mubi cyane, ndetse arutwa n'utizera. Benshi muri iki gihe bataye akazi, bataye ubucuruzi, bataye amashuri, ndetse bakuye n'abana mu mashuri. Bameze rwose nk'Abatesalonike. Yesu dutungisha ubuntu bwe abinyuza mu mirimo y'amaboko yacu. Pawulo yarategetse ati, nibakore ahubwo babone uko bajya bafasha n'abatishoboye bari hagati muri mwe. Yashoje avuga ngo, utari bwumvire izo nama akwiriye guhabwa akato, nyamara agahugurwa ngo amenye kwitegura Yesu icyo bisobanuye. Si ukudakora ahubwo ni ukwiboneza mu mitima. Urwa mbere rwa Timoteyo igice cya 1, kurwanira kwizera. Pawulo wagizwe intumwa na Kristo ubwe yandikiye Timoteyo amwinginga ngo agume muri Efeso kugira ngo ajye yihanangiriza bamwe kutigisha ukundi. Umuyobozi Timoteyo yari afite inshingano yo kugenzura inyigisho zibwirizwa mu itorero. Bamwe bashakaga kwigisha amasekuru y'Abayuda adafite akamaro mu gakiza kacu, abandi bifashishaga imigani n'udutekerezo bakomora ku myizere ya gipagani. Timoteyo rero yahoraga ahugura ababwirizabutumwa abereka umurongo itorero rikwiriye kugenderaho. Birababaje ko hari ababwirizabutumwa muri iki gihe bagoranye guhugurwa ndetse batacyemera kugirwa inama n'ubuyobozi bw'itorero. Yamusabye guharanira kugira umutima utamucira urubanza. Bene uwo mutima ni umutima umwibutsa ikibi maze akakizibukira. Benshi babaye nk'ibuye, imitima yabo yaguye ikinya, bamera nk'inkuge imenetse. Niba bari mu byaha ntibumve inkomanga ku mitima yabo. Mwuka wera abe mu mitima yacu iteka. Urwa mbere rwa Timoteyo igice cya 2, gusengera abantu bose. Intumwa yabwiye Timoteyo ko mu masengesho rusange bakwiriye kujya basabira abantu bose, uhereye ku mwami w'abami kugeza no kuboroheje. Biroroshye gusengera abantu bo mu miryango yacu, inshuti ndetse n'abandi beza. Biratangaje kuba Pawulo yaravuze gusengera abategetsi b'ingoma y'Abaroma yarenganyaga Abakristo. Yesu yari yarabivuze kera ati, musabire ababarenganya, ababavuma mubasabire umugisha. Umwanzi wawe nasanza umugaburire. Itorero rya Kristo rikwiriye kugira imigenzereze ihabanye n'iy'abapagani. Pawulo yageze ku myambaro abwira abagore kurimbisha imitima kurusha imibiri. Yababwiye ko umurimbo uruta indi yose ari ugukora neza no kwera ndetse no kwirinda. Abagabo nabo yabasabye gusenga badafite urwango n'umujinya, ahubwo bejejwe mu mitima. Imana y'amahoro iduhe imigisha yayo. Muri iki cyumweru cyose Imana izakuyoboze Mwuka Muziranenge. Umpe Bibiliya imbwira iby'ubugingo,
umpe n'amagambo Yesu yavuze. Tugeze mu mwanya w'ibibazo. Icya mbere, ni iki kitubwira ko umunsi w'umwami wegereje? Icya kabiri, ni iki Pawulo yabwiye abaretse akazi ngo bari kwitegura kugaruka kwa Kristo? Icya gatatu, ni iki Pawulo yasabye Timoteyo gukora muri Efeso? Imana ibahe umugisha.